ni mumu nakuvuje ugakira urashaka kurongora mumu nawe gate ndakwiyame nta soni wowe kunsuzugura imbere ya mumu nawe Ese bebuji Kunjiye Ye guji Njiye Ji Uskomenyereye nabe. Si byamenyereje se. Mese kumva amaherezo araya. Amaherezo ajyanye n'iki? Ni kwirirwa turyamye nyine gusa tu. Hari ikibazo kirimo. Okay, ibyo ndabyumva. Sibyo? Ko nta kibazo kirimo. Ariko se mu gihe umuntu arambiwe uburiri waba urambiwe ushobora kubyumvisha nabi cyangwa ukabifata nabi narambiwe uburiri ariko we ntabwo nakurambiwe okay.
ako bibari cyangwa kutuganira ugura tangiye kandi nange yigize kandi nizi cyushaka kutuganiraho gusarabata arabata ari bya bindi byejo wabugiye kugarura ese bya bindi byejo bibya gutwaye kandi ko bigize ibintu bya danje hari kintu cyari kirenze kirimo ndumva nta mpamvu Okay, umuntu nagarabye ndivugarura sibyo ariko ntuje ndatekereza ko nta bintu bya danje biri sinshaka kutubigaruka niba ibyo ugiye kumbwira ubyihoreye n'ibintu birindira Ese kuki wifashe nk'ibintu birenze kandi nta bintu birenze Nangu nshaka kutubigarukaho nyine Okay, humura rero ntabwo aribyo ngiye kukubwira nta nubwo aribyo ngiye kuvuga Nta kibazo ngaho mbwira ako nawe utumye mba confuse dukunda Era urashaka iki? Muze dufate breakfast yabonetse. Nta kibazo turaje. Ngira nta kibazo. Niba atari iby'ejo ntarinda kumva. Okay. Ntumutini kubyerekeranye na mama. Aha. Okay. Nundi bintu ushaka ko tuganiraho byari birebire pe. Kubikira imbere. Numva hari ibintu nari natekereje. Sibyo? Kandi ngiye kubikubwira nawe ndabizi ko wese utashyiramo ibitekerezo byawe. Waretse tukabanza tukajya kunywa icyayi tukaza kubiganiraho hamwe. Ako wabanza ukambwira mbere yuko ujya kunywa icyayi ndumva atari ngombwa ese kuvuga ngo mbere yuko njyawe naguza ntabwo ari ngombwa njye namucunge cyane ariko rwose urabizi neza ko ntashobora kunywa icyayi tutari kumwe nibanze umbwire ese ubugira ngo mbanze musubirire mu kwanga ukunda kugira ngo wemere kuza tukatugenda ku neza nibyo yari ugiye kumbwira se nibyo yari ugiye kumbwira birebire Ubu mubwiye ko nyine ibyo nashaka sinakubwiye ko ari kuri ya dushaka kuganiraho. Ok nta kibazo. Uraza tumenye ko nshya. Cyakora abantu yari igiye mwitegereza nka kuburira Flomide. Kubera iki se? Ubu nansekeje ameze nk'agapusi. Nyine umva ukuntu ubwo nkasaga se ukahita umbwira ngo wenda ngo urankunda. Ese ntabwo ngukunda? Winjijisha nshaka bikumbwira ndakubwira nitumara ku mucyari cyangwa tubiganiro turi ku mucyari ariko nubwo twabiganiro era yumva n'ubundi kandi ari tugiye kuvuga ke nta kibazo nta kibazo ese bite ni byiza
Scuze, nu n-au tuarare. Cuvera. Am urit cu nitegereza. Guba în șanță. Ia în gani. Ok, nini, zi, eu biu că eu te gureză. Tot ce cum ce ai să zi? Da, ok. Ashobora kuba mbeshya kuko umugambi we nangiye kuwukeka. Ngomba guhumuka amaso nanjye ngatangira kugira ibyo ntekereza. Oya! Oya Shiri, ase kuki utajya unyumva? Oya ngaho nawe ureba igihe gishize. Ase basi na nubwo uba ukeneye ko twakabaye turi kumwe twasohotse ahantu hatuje nka hahandi twari turi ubushize. Oya nyine ikintu nashaka kukubwira nimugoroba nyine nimba ufite umwanya uze nyine gushaka ahantu twasohokera hameze ukuntu nyine. Oya ari ku mwanya ntago wabura se Sheri wagiye unyumva. Ngo nyine ndagukunda. Ok basi mbabarira dusohokane uyu munsi sibyo? Basi ntuzongere kunsohokana vuba, uzongere kunsohokana nubwo bishatse. Ako nimugoroba dusohokane sibyo? Oya se Sheri. Ntabwo mvuye mu buriri tubivuganyeho. Sinari nsize umbwiye ngo uraje. Nta ngomba nimvisha ukuntu ugomba kunsiga mu buriri kuko sitangenze kugira ngo tubyukane tuzane. Nicyo kigiye kuba ikibazo. Ubu ntabwo mvuye mu buriri nkubwiye nti tugiye kunywa icyayi ukanywe mu ngendo urahansanga. Wagombaga kunyinginga tukazana. Nagombaga kunyinginga? Cyane. Sigate wagereka kumvuna mu bwonko koko. Ubwo nari nkubwiye ntibyuka tujye kunywa icyayi nari kurenzaho iki kintu. Njyewe wagombaga kunyinginga tukazana umugabo utazi gutanga ke nzakwigisha ngeze he. Ok basi mbabarira. Sibyo Sheri? Umukuri. Ariko njyewe nari nakubwiye. Ndahambwira ngo uraje ngira ngo ibyo ngibyo birahagije. Ubusa ubu nari kurenzaho iki kindi koko. Sinzi kabisa. Kitazi. Icyo utazi se? Njye sinshobora kubana n'umugabo utazi gutanga keya. Kuki? Buri munsi amanywa ijoro ntabwo bizigera bishoboka. Ariko se ubu rukumba ntazi Sheri wanjye. Uko utagize se gute? Wowe urana mu buriri. Igihe hari icyo nuko nashobora kugumana nawe utazi kunyitaho, utazi kunetesha ntabwo bishoboka iri. Ntabwo bibaho nta nubwo bishoboka na gato. Mese ubwo koko Sheri hari ikintu ntakoze? Mbwira ikintu ntakoze. Icyo uba wakoze se ni ikihe? Mbese sinari nkubwiye ngo uze tujye kunywa icyayi? Ntabyo kumbwira, erega amagambo ngiye ntabwo mba nkeneye kuyumva, mba nshaka ibikorwa. Mbese ubu ntari kuguterura nkakuzana mu kuboko? Cyane.
Ok, si Keo ushaka? Keo ushaka? Eri nyamara umunsi nafashe gahunda nkigendera bura nibwo uzitekerezaho neza. Nugire ngo kandi simumeje. Aku ukafakta gahunda ukagenda ujya. None ngiye urumva zagumana nawe mora nkwigisha kunyitaho ntango bishoboka. So gati mbabara umbwiza. Ntango bishoboka rwose ndi ntango bishoboka na gato. Umuntu w'umugabo bamwigisha gutanga ke cyangwa ubugomba biba bigomba kuba bikurimo mu maraso yawe. Akugiye n'ukuri mbona umva ntako ntageze pe. Nta na gito nta na rimwe ku ijana. Nta na rimwe ku ijana. Cyane. Gade ni ibintu byose mba nakoze. Ubuse sinsanze nari ngutegereje. Se ngwiye mushyije mutiko dutatu. Ntabyo kunegereza unaye mu buriri. Wagombaga kuza kandi nginga ukankorera utuntu twose ukaza unaneruye bibaye ngombwa. Ntabwo bizigera bishoboka. Scoare sau acum gacu? Acum nu cunum băbăie, nimeni bă n-a cosa n-a cosa n-a cosa n-a cosa n-a cosa n-a cosa Mersi. Ariko nibizo njira njie n-a cosa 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 n-a ngo nemera kuwunda ndabyemera mu mugati se nyine nyine ryo ingaseka siko nise tusa neza je nyo no kujya nabyihorera ukamanza parite sibyo sibyo shenye so munda situkondana nzongere rero kuri akasa ko nawe nzongere ndakubabariye kuri inshuro ariko nibyongera urakoze cyane rukundo rukumbi rwanjye Ega nabwo nubwumbira gutya ndabizi ko nkunda. Sibyo. Sego mbona uje hano wenyine yarari. Era. Ari hanze ari kuri telefone. Kuta mubwiye se nawe ngaza mu cyane. Kandi usohotse none hanyu nagiye kwita ku telefone. Nta kibazo. Asanga tugereje arafatiraho sibyo. Oya naho gusanga hasanga tugereje neza ari y'imisigazo. Oya nsi hari nibindi n'umugatoro cyahari hari gabarya. Nese singusabye imbabazi, basi mfukame. Nyine mfukame. Okay. Ihangane. Dusohokane uyu munsi gusa basi nashaka zashira imyaka itanu utongeye kunsohokana. Aho njyana hose nta kibazo ahariho hose. Yego ndabyemera. Nta kibazo. Nihashake ariko nyine twasohotse sibyo? Okay. Urabyemeye. Urabyemeye. Nyine nkundi yo nyemereye ikintu icyo ari cyo cyose nkwatse. Thank you. I love you. Ntabwo nari nzi ko King na Queen babyutse. Sorry na kumwe n'umwamikazi bibanguwe. Hanyuma se unyweye ibiki ko mbona uje wasize? Ikibazo. Ariyo usohoka se warashyize imisukari hano? Ariko eri ugira ubwenge? Ugira ubwenge wowe? Uratekereza urumva wuzuye neza mu mutwe wawe?
Bizabaye. Ndakubaza ugira ubwenge. Nese muzi. Uratinyuka ukanyweshereza murumuna wanjye cyayi imbere yanjye nta nisoni. Ibyo ni ikibazo. Ziba. Ntango nakuzanye anga kugira ngo uzansenyire. Nta sonerega na uratinyuka ukanywa imbere yanjye nta nubwoba. Ako ndumva ko mcyaye byatari ikibazo. Nakubwiye ngo ziba. Nta kibazo kirimo imbere y'umugabo wanjye. Ubwo se yo nahari bigenda bite? Natwe ntago tuba duhari. Nuko nti ntangiye gutekereza. Nese hate. Reka mbanze ngo uzi ikibazo kimwe kandi nsubize. Uwo era nta mikino mfitanye nawe? Uretse gato kurakara. Nta mikino mfitanye nawe? Uretse gato. Uyu si ishimwe si murumuna wawe? Si murumuna wawe? Uko bamunywesheje nkoze ikosa? Oh, yeah, let him go. Asa, you Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Gate urankubise? Ndagukubise. Gate umubise urushye? Wora akora amakosa ukanzamura hinduru. Ndakubise. Urabona ibintu koze wowe byiyubashye? Uri serious? Nese urazi murumuna wawe? Murumuna wanjye bisobanuye iki? Bisobanuye ko icyo koze nawe ugomba kukimukorera. Unkoze amakosa. Muzamakosa ku buryo nakubiye. Eri ndakwiyamye. Ndakwiyamye n'undi munsi gasopo. Gasopo. Cyangwa ngende musigarane. Gate usigaye nkubita. Ahubwo uriye ruki. Nta soni muntu w'umugabo. Nisikintu muzaretse. Wo kansuzuguza muntu mwanjye nta soni. Iki numuze kirinzara nikiye ku buryo wankubita. Na nubu nturiyumvisha kari ko sukoze. Gate. Urankubise? Winere sesemi. Ubiki numuze Sinzi n'igitumye nkurikira winere sesemi niko nakubwiye. Iki numuze kirinze cya danjara niki? Winera isesemi. Vitez, Vitez, ça va? Amako. Vitez. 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 Eh, sista yana kimara kubona na Erika yese n'amagara ngize twerwanira. Oh, nawe ubanga hamara abana? Nakushahura sa neza. Eh? Oh, sa. Eh? Urasa neza kabisa. Urasa neza. Neza. Amakuruze? Nta no kumvugisha kandi ufite aka telefone kanjye warangije gode ni mutuje tunahura duhuze. Eh? Ariko nawe usigaye ari bize cyane. Oya nakuba bize. Biragenda. Biragenda nawe. Yo, uri hano wenyine? Oya, Erika arimo? Barimo ngo barimo gusumba ibyo barimo abahazi. Ufite iki kibazo? Mbamaze gutegura icyayi nyine bamara kunywa no kurya kajya kubyina atanduze kubyina. Kubyina ata?
Nu mi-e zăbite. Păi, ce-i zandru, umba, ce-i rase? Umba, nge, sinzi, umba, sinzi, cu sebahura, ngumi n'imigero wagira ngo sibakuze ariko ikaga n'uzuri bazafatwa he Eri cyangwa barya Eri kaho chefe karango waje amakuruze komera komera Mize bite? Ntako bimeze. Ako bimeze? Ntako bimeze pe. Bigenze bite zabiki n'amahoro? Chefe ndakubiswe. Bikira Maria wifatimo. Urakubiswe? Ndakubiswe pe. Gadeza rakubise. Gata să rămâi cu bise. Ia în unghiere. Gau. Ha, vii vona. Ei voi, e să-și mecate. Ni sume. Ha, gura acira. Se că nu mă iubire cu voi în gura acira. E să șafu, eu nu fiu tama gambo, mergi. Eri. Ne se va mă gapoie. Wa kwivuje ugakereza kugira ngo ujye uhuru kubitwa. Nano byaranze kweri. Chefe na gari cyanzize. Uzizikize kumwamba ya masome na namabugize. Hari kiri mwafata ari buriri. Nano biracyanga se. Ko nzineza kugeze kumwira ngo warakize. Ako se chefe reka mubaze. Ndagusubiza. Uramukubiza bereka tutarambazwa hamu. Ambabarira. Gaturamukubiza. Je tubyihorere ntango bikureba. Ubone rika gira ubwenge. Sari sarit. Kalio. Ntabwo ninje. Ninje kukureba. Okay. Ukize ipantaro ugende uyigabanyishe ahantu hose uhamaremo. Ubuse mvuga ko nyinza yambara gute. Ereguri munini. Si urabona umwenda yo wanywera. Nese waje kunira uzi ko ntari munini. Nagombaga kwigabanyisha kugira ngo ije kuri taye yanjye. Erega yibuke ko wari wambwiye ngo utiriye nde mukuru wawe. Ntabwo ari wambwiye ko ari yawe. Jungi byibyibuke urumva naragutije ntago nigize nkuhereza ugende ugabanyisha aka habe na gatambaro na gato wasizemo gusomvaga ko nje nzayambara gute okay bas I'm sorry sorry urumva ibyo bihagije kugutiza ukagabanyisha ikintu cy'umuntu naragutije ntago nigize nkuhereza ukwiye guceceka be no kunsubiza nta n'ikintu wambwira ni sorry ugatuza ugaceceka njenje kukureba bimbabaje birambabaje kugutiza ukagira ngo ikintu urakiguhaye ukagabanyisha niwe ndi kuvugisha none urajya ngubwira ngo iki nimba narakoze ikosa nararikoze okay ni none nkora iki nakubwiye sorry ntacyo wakora none nkora iki ako se nta n'icyo wakora da ntacyo wakora nyiguhereze se baso bibone nyiguhe umuntu aragutiza wowe ukagenda ukagabanyisha ikintu cy'umuntu agutije niwe ndi kubwira ndayiguhaye uzagenda uyambare ni wumva uyihaze akubanza n'ubundi waranayigabanyishije nta kintu yaba ikimariye uzayigumane kasunda girubwenge bwahe muri kwari igishushu mukomeza nk'ikigoye bigenze bise none ngiye bumaze kumirwa irike nibatekereza niba afite abazimu shafi nge simbize wende we wansobanurira ese ubundi mwatandukanye gatandukana ne imana satana kwa kwe wangegera kaho nizo uramurije nimba kuryamana nako kubana byarabananiye mwatandukanye uradutandukanye zo waradufatanye murafiki Murevanga munaje mugira abantu ngo ninjye bateranyije. Murapfiki. Sinjye za ari nduru ninjye bateranyije. Gate ngo bigenze bite. Ngiye kugeza n'ubu sinze ariko ikibazo afite umutwe we. Tekereza ko twe twicaye hangaha. Turi kunywa icyayi na wa muntu umuntu wanjye. Ati tujye mu buriri buturyane.
byihorere yaba ari no mu buriri wende ibyo birumvira afata icyaya mu mweshe nice hano ndeba anweshe muri umuntu uyu era se uyu nguyu uwo era ishimnera ishimnera amweshe warurezeho nange nari nicaya ngiye kubona mbona ka butindi koreza icyayi irazamuyira mu mwesheje numva ndu oya uramubeshye eri wabikoze mubaza icyazise eri wabikoze kuse chafe oya mbwire wabikoze ntiwabikoze kuryo nakubitwa se oya nyine ndakubaza wabikoze ntiwabikoze wabikoze ntiwabikoze wabonye cyaka kibazo cye uzimbwa yurushye ndi oya ujye mu bwinshi rike wabikoze ntiwabikoze neze si muri umunawo wabikoze ntiwabikoze chafe nawe nyumvira wabikoze mbwire go cyangwa uyu ngatuke muri kibazo Nasura cye muri kirumva nkubeshya Shafi. Ngiye urumva nakifata nkabeshya Eric. Eric, nabo kubitwa be n'inkuba we. Ku umugabo umeze ujya kunwesha umwana w'umukobwa ngana kuriya. Umugore wa mwicaranye. Muri kumwe mu maso ye ushaka iki? Nika yase watanga. Ukaziha muri umuntu wese. Kunyaho kubitwa niki? Uburi biri gutaye unahanga uri gutegereza. Aho twaharenze. Ndi ukubaza ibyo wakoze. Nawe gukubita kwanika ku ruzinga nta kibazo Imana iguhumugisha. Nsubiza. Shafi ngiye kugeza iyi saha uyu muhungu niba atekereza. Niba afite nyabingi, niba afite abazimu, sinzi ikintu kimukoresha. Aho wese kumva ari iyi. Nise Shafi reka mbanze mu buzira. Turi kubyumva se ngo hari cyo bitwaye. Reka mbanze mu buzira. Ndagusubiza. Subura vuba. Bivaze ko ari kunzimisha wewe. None sinyine kutavuga. Era si muri umuntu wa uyu nguyu wagatese ndamuzi nira muyobewe si musanza hasa wa izo si muri umuntu nawo ubwo dupfa ni muri amukazi wanje cyane si mufata nk'umwana hano mu rugo yego kuba yaraje yaravuye no hanze kuri telefone yego aza yishimye sibyo sinzi ibyo yaramaze kuvugana sinzi ubana avuganaga ibyo ntabwo ari ngombwa urumva noneho twari turimo turamucyange na shuri wanje urumva ndabaye nkana gishyushye urumva komeza ndakumva kore cyere kuri muzika komeza ndakumva ukozwe mu kanya ndani komeza ndakumva nkoroga icyayi kiwe zurabona hari afite ubwenge ukora icyayi kiwe cyahera nyine yego mpita munyweshaho nguya bararakaye nyo kubitwa n'inkuba wese wamukorogera ukamunywesha yacitse amaboko none se si muri umuntu w'umugore wawe yatabi akimukorogeye se cyangwa yavuye ko yacitse amaboko ni njyewe wari uri hafi nari ndi nicaye aha ubu yicaye hano kandi wajya ngo werekane igize urukundo mu muryango rukomeza yumva ruzakubakira Shafi nafata umwanzuro mukavuga ngo ngiye wusinchobotse. Akoze Shafi. Urumva tekereza uno muhungu? Utari mu gicusha numva cyahoze. Akoze. Uyu nawe cyese nicyo cyari kikuzanye yo. Usibye ko niyo panara hanini atari yo yarinzanye. Wayambara utayambara wayihabenenye ko cyangwa na nyoko akazayambara. Nta kintu bimbiye. Irasta ati ishaka gusobanura iki. Ntabyo zise? Ntabwo nzi ko mfite ushatse kuvuga. Shuwa? Irasta ati isobanuye iki? Ntabwo nari ndi kumva ikintu ushatse kuvuga. Uriya muhungu na postinze tujya gusohokana mu kanya. Musohokana nkande si mu ruhe rwego? Burya nyuma y'uko umara kumunyereka. Kwaje kuvugana turi inshuti aranyikundira kajya nsaba ko twasohokana nawe niwe wabigusabye cyane niwe wirwo mwishinzaho ubimusaba erega amakuru yose ndafite yabimbwiye ambwira ko wirwo mwishinzaho niwe ubinsa niwe cyangwa ni wowe erega byose ndabizi wirwo bamwishinjije wo reka sinakubwira n'isundi kibazo kiraho ufite ni kera ntago umva ikibazo mfite ntacyo ndikumva ntacyo wumva gusohokana na sheri wanjye wanjye wirwa umwishinzaho nimba ari kare kase kuki mudasohokana kuki mudasohoka yambonera umwanya gutese kandi ubwo wirwe nta mwanya gufitiye you get it nta mwanya gufitiye yarawumfite ariko sinzi ikintu we waraje
Umva Sheri. Wagabanyije. Umva Sheri, sibyo. Nawe urabizi kuri mwishwe neza. Ndabizi. Ariko nimba utazi kubikoresha tap to you. All right. Bikoreshe gute se? Mhm. Of course. Ubikoreshe gute ntago bizi. Njye uzi uko rero ngomba gukoresha ukomeze ndeka mikoresha. Nimba umuhungu yaranyikundiye akansaba ko dusohokana. Ntabwo ibyo ari ikibazo cyane. Urasura ukundo nange rega yarankundaga. Nuko. Na nubore gara cyankunda nuko yirwo mwishinzaho. Warika reka sinzi ibintu ba wambaye sinakubwira. Ega natwe tubyambaye byatubera. Kuki mutabyambara rero sasa? Ntagari ngo kuki mutabyambara? Ntagari ngo ngari kureka nkubwiza ukuri. Uramuhungu ni muramuka musohokanye. Singaha hondi uzanyirebera. Unabyikuri nushaka ufate telefone yawe. Umuboroka kakanye. Mubwiye ko bitagikunze. Ariko okay. Nimuramuka musohokanye. Okay. Uzabona wondi. Kandi ndabikubwiye. Ndabikubwiye. Ntabwo uri umuntu watandukanye abantu. Nimba umuhungu ankunda waretse akankunda. Oya wimwishinzaho. Ese wabuze undi musore wakundana nawe muri Kigali ko buzuye? Kubyo nakora amakosa nk'ayo ngayo. Kate nkura karate nange rero. Kubyo nakora amakosa nk'ayo ngayo nkakubitwa. Arambo n'umutwe wabumenye. Kamene ku mutwe w'ubwo ari wowe. Ase nkawo yakubiswe gake. Uramuri. Nkawo ndakubwira ikibazo cyanjye nk'umugabo mugenzi wanjye wo kugira ngo nkigikire ahubwo ukajya gushyigikira. Yesu uramuri. Nwezo uramuri. Nimba ari iki kiguzanye soko utaha. Uramusora sanjye. Isoke ntahe. Ntahantu. Irisoke ntahe. Ntahajya. Irisoke ntahe. Vuga ati taha. Oya wita. None gukinukana. Reka namwe murimo muranjagaranyiriza ubwonko. Muri kumvanga rwose pe. Twari twibyukiye tumeze neza. Nta kibazo dufite. None ndebire ibintu byose ukomeye. Kangenda ngo ntago mumva. Oya wigenda. Hanyuma se ikibazo mu gikemuye mu. Ibyo tubyihoye byo ni byanyu by'abagore nabo ntago ushaka kubyinjiramo. Gusa iyi nama nabagira inama imwe zo. Ushaka kubyinjiramo ndi kukubaza ikibazo no muhunga afite ubwo. Kimubaza nyine wewe murabana. Urumva ibintu yakoze. Nimubana, nimwamaranye imyaka irenga 10 n'ingayo mubana ku burimo mutaragama. Wenda reka tuvuge wenda uje nanagukeneye uri umuntu mukuru uje unadufashe buzima busanzwe. Urumva ibintu nakoze ari byo? Ntiyemere ikose. Ntabwo ari byo. Gusa muri umuntu wawe. Oya, yavuze ndamubangamiye eri komeza muri uwo mujyo muterete era umurongore. Ubu uyu mwirukane. Nigendere. Yego. Niko gahunda zise. Ubwo se numva ari gukina wowe? None se nange nababwiye ati yo nahari mukora ibingana iki niba utinyuka kumunyweshereza icyayi mu maso yanjye. Ubwo sinyasha no wundi yarameza. Yashinze navuze ashinga ijuru ariko waho ndi bumufatire ninge nawe mwihorere. Ese ni mwatandukanye. Niyo gahunda. Niyo gahunda. Niyo gahunda. Aya mutandukane. Niyo gahunda. Mutandukane. Ako uribuka ukuntu naguhuje nawe. Twasohotse nkamukwereka. Urabyibuka. None byarangiye nyuma yuko mukweretse musigaye noneho munavugana musigaye munateretana waretse kwishinza umva Sheri umuhungu yarankonze sibyo arankonze okay nimba yarankunze akansaba ko dukundana ko dusoka ni ikibazo ubundi ufite n'iki nese wamuretse wabuza abandi basore wamuretse ntago uri umuntu ukunda wamuretse n'umuntu dukundana nimba umuhungu ankunda so please oya mureke ntago wabuza abandi basore urumva okay Lenteri. Mbabarira umureke rwose. Baruna nimero y'ishaka kuyisibe n'ushaka kuna yiboroke. Ipano so wayimaye. Ni wambwiye ngo nyambere cyambireke. Ni wanze kwinjira mu rugo. Ubundi nta kintu ngomeza kuvugana nawe. Seriously? Ndese ndongora ndese. Ikana kinzanye ikanigende ngo ntago nakibabwire ko ni maraka cyo yatubwire cyo kwabaye gahunda y'inzu y'abayizi bona bahaye kumwe mwamo nanye hari umuntu wanije inzu ibyo murabizi ejo wonde abantu twaje kugira ngo dushutinge nabo nagomba kuza kuwakorera usanga inzu mwayifunze ni muhari kandi bari baraye babaraje ho gahunda icyo kintu cyarambabaje ikindi hari umuntu ushaka kumwambira icumi ntango bishoboka umuntu se nibwo umuntu kindi gato ikintu umuntu meze okay reka tunegure oya nyine tubwire details zo umuntu ya nta kibazo reka tubyihorere reka tubyihorere ibyo nabwo ni cyo ngicyo kuki mwahemutse twahemutse kubera iki se okay wenda ugafunga wenda aho twabyutse turi muri zagara ese cyose ni mundu oya ntago twashwanye ubwo
twari twabonye akaraka ahantu tubyuka rero twiguruka nyine tu tubona turakinga nyine ariko ntabwo bizongera ngaho ni mwiyungere reka nta kibazo reka nigendere ibyo umuntu zayibabwira nyine nyuma reka ni mwiyungere ibyo umuntu zabitubwira ari yari zishaka kuzana ni nzagaruka ndabona ibyanyu bitamezereza nabo nabagira mutari muri mutu nzima nimuhuza murarakaranye n'induru ariko ngiye nashira wange turakundana nta umva Shafi ntabyo muza muntu uyu nguyu gate niba ugiye nta kibazo reka mwerekereze ntabyo muza muntu ayirike ngwi mwanzo gate ngiye umereze ngwi mwanzo kandi muzima umereze muzima reka mbikubwire ukuri kandi mbikubwize ukuri gate si inkwanga nawe si inkwanga ndakwanga ndakwanga ntabwo nkwanga ndakwanga gate ntango nyanga nimara ngiye kirekire mu bana cyane ntiyarwaye ukamuvuza cyane ntiyakize hari icyo ntamukoreye se ntiyakize ese nimba umuntu akuvuje ugakira urashaka kurongora mu munawe tekereza ku gasuzi oya abanza bwo kintu n'umuntu wese yabyumva yaguseka urashaka kurongora mu munawe n'ese muri umuntu ayo bamurongorera mu cyayi bamutabaga sika yese yo bitangirira sika yese kumwitaho icyo ni kimwe icyakabiri nimba bikunaniye kubaka mutandukana nanagiye gate uyu muntu ntashobotse mureke oya ngewe ndakaraba kandi urabona ashobotse nanagiye yerekana n'amasekuru oya Shafi icyo kintu uvuze kiri yerekana n'amasekuru Erika maze niba ari kurengwa niba ari oya mureke mureke ngomba kumureka kabisa